reka musuze kandi none mwifurize kugubwa neza cyane ahantu hose uri hatandukanye nye nitwa nikwengabye nimburi mushyano kuri YouTube channel y'icu TV ntibagirwe ngiye ndakoze subscribe kugira ngo ujibona byinshi bitandukanye dukomeza kunya tukugezaho hanyuma hari inkuru yatangaje abantu benshi abandi batera n'umujija y'umugabo wishe umugore we bari bamaranye amezi atatu kubera abapfumu bisanzwe tuzi yuko kenshi amakimbirane bapfuye iki n'iki yamukubise agapfu n'iki ari yatuma abashakanye bicana muri iki gihe gusa umugabo witwa Nana Emeka ukomoka mu Nigeria erose kwica umugore we baramaze amezi atatu bakoze ubukwe kugira ngo amutambemo igitambo ku bapfumu uyu mugabo ukomoka hitwa Gubere Mubidi sinzi niba misomye neza muri leta ya Imo yishuye umugore we tariki 3 z'uku kwezi nyuma y'amezi make gusa basezeranye kubana karamata umwe mu baturanye b'uyu muryango yavuze ko bwana na Emeka yishuye umugore we amukubise icyuma mu gahanga uyu muntu yagize ati yashakaga gusohokana umugore we ariko atari urukundo ahubwo ashaka ngo bagere aho agomba kumwicira ati yagerageje guhimba mayeri kugira ngo abone uko bajyana mwice gusa uyu mugore yanze kubasohokana imisi mike yari yabanje uyu mugore yabwiye inshuti ye ko umugabo we yahindutse ko atakimwumva habe na rimwe ngo bagategereza ko ariyo mpamvu yanze kubasohokana ubwo ngo yagerageza gusohokana uyu mugore uko ashoboye kose bikanga uyu mugabo yafashe umwanzuro wo kumwica mu rugo cyangwa se kumwica mu rugo rwabo hanyuma akamujyana aho yagombaga gukorera imigenzo y'ubupfumu yamukubise icyuma ku gahanga arapfa agerageje kujya guhisha umurambo we abantu baramukeka baramurwanya yahise baramurwanya ndetse ngo ahita ahunga kugeza ubu ngubu uyu mugabo yarabuze icyakora inzego zikavuga ko arimo arashakishwa hasi hejuru abombi ngo baramaze amezi atatu bashyingiranywe ndetse ngo uyu mugore yapfuye atwite inda y'ukwezi kumwe Mbuga ngora nyambaga benshi wabonye inkuru bumiwe nibumva uburyo ki umugabo nyuma y'amezi atatu umugore anatwite wawe mwica ngo nukwera abapfumu icyakora kugeza ubu bakavuga yuko umugabo byose yabikoze kugira ngo abone ubutunzi ariko abapfumu baje kumwaka kuba yatanga igitambo cy'umuntu akunda cyane n'ibicu TV kora subscribe n'utari kora kugira ngo Ujye unabyishi bitandukanye ndakomeza kuyatukugezaho hafi ya buri munsi bihe byiza.